Friday. Hello. Bonsoir. Je vous salue. Merci de nous saluer. Je vous salue. Oui, on a vu ce qu'il y a dans la salle. Nous, quoi, qui dira. Prononciation. Oui, nous, vous dites quoi. Jewe no uko mbyumva siko ara numvishe ngo ako siko kwa mbere guhari reka tuzevuge kwa mbere tucyari kuri respect respecting ako bahari ari nyamara ara numvishe ngo ndeka akire basi impumpu ni impumpu nagahinda ndikibakiwe igiye ki gisingize cy'Maria ngo bavuga ngo hazamuka ngo inkoti kamusatura umutima Nabashishikariza kujya kuri www.genesisbiz.com hariho inkuru nabonye ngo mugabo ngo umenye ibyo umugore wawe ngo akunda ngo wamukorera ibintu nk'ibyo tonese nirinze kubisoma gera hari ikintu ndi kubureba muri zirankura ze urazisoma oya ngo ntuzuko ari hafi cyane kwitegura ngo notabene ngo kubashakanye ubyandika itaba ati nyama niteze ikintu niteze menye invitation mu minsi irimbe urumva ukuntu umuntu aba yiyumvamo ikintu noneho bikagenda bivamo so iriho rero naho wageraho ukarebaho hariho utuntu twinshi kandi twiza nongera gushishikariza abantu nyine so abakunzi ba Lomont ndetse n'amateka ni benshi cyane muhumure rwose mukanyatamira aba n'abakunzi ba filime ngewe hari filime nyine niyumvamo nka crown kuba umwamikazi ntabwo ari ibintu byoroshye niyo yamukurikira nyine the story behind ya filime ziriho the story ni story dusoma buri wa gatanu mu kiganiro Queen of Hollywood iragira iti amazina yanjye nitwa Assumpta uw'ababyeyi ntuye mu Kinigi
namaze igihe kinini narabuze uwankunda by'ukuri, narabonye abasore bose ari kimwe. Nta n'umwe ufite gahunda ifatika kuko bose bahora bavuga ko agafaranga kabuze. Ariko reka mbabaze. Karabuze. Hari ikintu nshaka kubaza hano mbere ko nkomeza story. Agafaranga kabuze. Kaburiye. Ntabwo tubizi. Oya, umusore arakubwira ngo nta gafaranga. Umuntu avuga ko agafaranga kabuze kuko yari agafite. Ubura icyo wari ufite. Niba ntacyo wigeze ugira. Wijya mu mubare. Ariko hari no kugashakisha nyine kuko kabuze kugira ngo kwiyongere. Ariko ugashakisha ikintu utigeze ugira. Mba nzi ko gihari. Buretse gatoya. Byanze bikunze. Buretse tuze ku gafaranga. Agafaranga karabuze. Ni ukuvuga ngo uvuze ngo telefone yawe wayibuze nuko rusange uyifite urayishakisha kugira ngo uyibone. Ariko niba ushakisha telefone utaragira gute utarayitunga nuko ujya ku isoko ukareba izihari ukaguramo. Ntabwo ushakisha iyo batarakora uvuge ngo yarabuze. Niba uvuze ngo amafaranga ugiye gushakisha amafaranga, byanze bikunze ugomba kumenya aho bashakira amafaranga. Bayashaka gute? Barayagura. Ese murabizi ko amafaranga bayagura? Utanga amaboko yawe ukabona amafaranga. Merci. Nyine reka nkomeze story. Ntabwo ndi bugendane kuko story wera ntibibakiye ku mafaranga. Uwo kuba wakazanye mu ki? Mbere ya story. Ukumva araho aragutera umwanya gusa. Kandi amafaranga rero kuko njyewe nikundira gusenga nkahora ndasaba Imana izampe unkwiriye wanje nkamuha urukundo rwanje rwose ntanasize na gato. Ni umukinigi wanje. Nuko nabonanye na Bosco. Sali Bosco. Ba Bosco aho bari turabasuhuje. Turakundana ubu tumaze umwaka n'amezi atatu. Ndamukunda cyane. Hariho enyinshi. Kandi nawe yangaragarije kenshi ko ankunda cyane kuko ndibuka niwe muntu wa mbere wangejeje ku Kivu hari kuri Noheli. Siyo ntabwo ari Beritra. Uwo munsi sinawibagirwa n'amagambo yambwiraga. Sinakwibagirwa no kubunane tuza i Kigali tujyana kureba igitaramo cy'abahanzi. Ntacyo adakora ngo anshimishe. Yita cyane ku cyo mubwiye n'icyo nkeneye. Ntakunda ko mbabara. Akora ibishoboka akamfata neza ku buryo nibagirwa ko nigeze nababara. Iyo turi kumwe mba nisekera gusa. Iyo turi kumwe mba natese nkumva uko bimera kugira ukwitaho ubona rwose bimuriho. Iyo turi kumwe ndamureba sindambigwe. Nawe akankoraho gake amwenyurira sha. Ariko se waretse nkivugira abakoranabo. Ni ukuri nawe arankunda sinabesha. Ku buryo mba mbona twenda no kurushinga. Mba mbona ariko nabyo baramubwira. Amasini. Oya. Waretse story yawe. Uraseka iki? Njyewe nayo iki nayo. Watangiye gufuhira gusa yawe muri. Gusa nanone icantangaje ni uko maze igihe nirukankwaho n'abasore bandi b'ingeri zitandukanye. Kandi ryari twayivona yitwa. Mureke nagize story yasoma. B'ingeri zose zitandukanye bambwira ko bankunda. Banyifuzaho urukundo. Kwifuza ni icyaha. Nje nkabahakanira yuko mfite uwanje. Ku buryo hanyuma naje haje we rwiyemeza rwose arantereta yiva inyuma yuko nta wundi nkanje yigeze abona ko rwose namukundira akagerageza ngo basi mwemerere bwa rimwe duhure numve iciri ku mutima wiwe.
Ega niko yabyanditse. No ya, no. Singibise ikiri ku mutima. Ntabwo yanditse ngo ikiri ku mutima, yanditse ikiri ku mutima wiwe. Niyo namwanga ariko twahuye mubaza aho yakuye inimero yanje ati yayibonye kuri Facebook. Yanesheje umutwe ndemera nti dimanche après messe tubonane noneho tugiye guhura aho hantu mbona Bosco nawe araje. Kyo muivona ndi kumwimagine. Sumta. Sibona. Sibona umukoye. Sibona umukobwa waturanye muri ka. Nuko arandakarira ngo nari muciye inyuma. Ndamwisobanuraho ariko aranga arandakarira bikubita iminsi ati yarabizi ko nta mukunda. Ngo abasore bose birirwa banyirukaho ngo nuko ubu nta kazi mfite none watangiye kwishakira abandi. Mubaza ukuntu abo bandi abazi nza gusanga ahubwo niwe wanyoherezagaho abasore batandukanye n'uyu yadufatiye kugira ngo apime amenye ko mukunda. Mu by'ukuri ndamukunda ariko afite ikibazo cyo kwizera ko njye mukunda agahitamo kujya ashora ku basore asa nkungurisha nange birandakaza mubwira nabi. Nubwo mufite nk'umukunzi nifuza guhemuka ariko we yararengereye nta cyubahiro yahaye umubano wacu birasa nkaho yabikoze abigambiriye ngo dutane ahari cyangwa atagishaka kunkunda akaba ari kumbesha ambwira ko ari ukunkunda cyane. None mungire inama, ese mwe murumva ari umuntu wo kwizerwa nkora iki? Ngaho yitwa Sumuta, ntugire inama Yvonne. Sumuta atagara umuntu wazi. Yari ukuntu anabivuga akatubona cyane cya Yvonne. Cyayivona kinini ku kigira kinini nyine ndi ku kibaya kinini nahise nanamwimagine ari hariya Musanze nyine hariya. Si Musanze? Mu kinigisha yigusha yamujyanye mu mazi ku Kivu amuzana n'ikigali Kigali kureba aho Bosco gari mu bizi ari romantike Bosco. Ikibazo cye ntago kubera icyo arinda kujya guca ku ruhande handi kugira ngo ajye gupima ari bwo urwenje rumera rute urukundo rwinshi ni rwa rundi rugusaga ukumva nyine harimo n'ibishashe ukumva nyine ukajya no gupima ugashyira ku minzani. Nimba mbona agatsa mfite umukobwa mwiza nk'agasira wenda n'urugero ndi mwiza ariko atazanga no kubica inyuma nk'agasira ndiwe ariko mbizi ko nyine tari bitewe n'interuro nari ngiye gukurikizaho ni ukubera yuko nyine na ngo nzaza kuvuga ngo intero akurikizaho ntabwo uri mwiza nakomeze ntumve kuko namusanga hariya tukabibyumva. Umukobwa mwiza nk'agatsira abo nyine mbizi ko wenda abaye ari nka girlfriend wanjye abaye sibyo mba mfite nyine like ni nk'ikintu mba mfite nkoma ngewe numva ko anytime ashobora kuza undi mutipe cyane cyane nk'urugero nk'uko nguko yavuze wenda nta gafaranga ugasanga ni ikibazo cy'agafaranga. Umuntu wanjyanye Kivu hariya nkareba amazi akanjyana i Kigali I'm doing my best kugira ngo nkushimishe nyine ahubwo wowe nagusohokana. So rero akuzi ku kibazo ngena abahungu hari ikintu ntajya numva umuntu yego ariko urabibona ko mukundana yaguhaye ibintu byose kuki ujya kurenza ibindi bintu ujya iyi hese pointi iriya pointi se niyo ituma ahubwo niyo yabayeho sitiri akomeza uvuga ati eee noneho yagiye hariya mba numva ko nyine nabaye satisfe ariko kwiriye igihe mba numva yuko ntigushaka sibyo nibwo ibyo nshatse kubifata wenda muri ubwo buryo niho mba numva yuko nyine anytime ngomba kuba careful nibwo buryo ngiye nabifatamo kuba careful nkumva rero namutwara so rero nimba tubanye gutye nkaba tuboranye nk'uwo mwaka n'amezi atatu nkaba numva ko ibintu biri normale nta kintu na kimwe cyari numva hirya no hino ndetse nanjye kwita mvuga ndi abanza abeshya hano abanza abeshya you see you get me nawe yadoke rero kuba ibintu bifite amahoro bituje tunezerewe ariko ukumva hari ikibazo ntabwo wizeye ko ahubwo ikibazo aba ari wowe
Ikibazo ntabwo ari njyewe nyine. Wowe wiyizeye, wowe ati njyewe mfite gasirabo rwose, uwo ari we wese waza ntacyo njyambwiye ari kugenda abizi neza ku rukundo rw'Isiramani. Sinzana nigeze kukumva ngo buriya mu rukundo biba byiza iyo mufite nyine something to talk about. Nyine hari ikintu kimuma muganira. Asubwo iyo muri mukunda aravuganira n'umuntu kimwe. Ibintu byose birimo funga nkaza mu gitondo nkubwira ati good morning ni mwiza. Good morning. Eh good night. Na nashaka kukubwira ngo ariko se kubera iki nakubonye uhagaranye wenda na Eric na Claude. Eh ugashaka amakosa. Akukwina none nawe ndumva ikibazo cyapfure. Ikibazo siri hari n'ikibazo kirimo. Njye ndi I'm proving my love to you. Ni kuvuga ngo ndi kugerageza nkwereke ko nyine nkukunda ahubwo biye. Unesha uneza abantu ngo baze banterete kugira ngo ubibone ko niba nimba se ushaka kuba wa mwe n'ushaka kuba wihanganiye nawe ngo ariko sinkeka ko umuntu ashaka kuba guteze gutyo ko mutete. Kandi barabikoze kwa Ivona. Asuma. Nimba koko abo bantu bashobora kuba bazi ukabashobora nzahita mvuga ati okay uyu mukobwa noneho. Nge ahubwo numva byaryoha cyangwa se byaba byiza igihe nta kibazo ntawe uza ku ruhande udukobwa ntawe nyine ntawe kugenda inyuma nkumva nyine uruwanjye nta kibazo gihari sinumva ukuntu mu bigaragara uwo musore oya avuga aho we musore ngeze Bosco ni Bosco nuko Bosco ahubwo igifitemo ikibazo arakani yavuzemo ngo ngukira ngo ntamafaranga mu biki akaza fitu bivuze ngo wiyatangiye kwitera ikizere cy'uko umukobwa ashobora kuba yamwanga none iyo bamaze gutangira kwitera ikizere ko bashobora kuba yakwanga ni hahandi nyine ushobora kuvuga ngo reka noneho ndebe uburyo nabigenze ko yanyihangana no muri iki gihe ndimo so ugashaka uburyo nyine ubwo nuvuga ngo rero yagiye guteretesha amafaranga cyangwa ikivu na Kigali bishatse kuvuga ngo ntabwo bigeze azanye amafaranga ntabwo bigeze nyimwe mu rukundo habamo kuko yaza guteta azibosco ntabwo abakigira ikibazo cyuko itwa nde itwa assumpte eh assumpte bose ko kiryanze kunyama assumpte aba amufite ikibazo kuko avuga ati nubwo nigeze kubana nawe nta kintu mfite cyangwa nta kintu namuhaye ngo mwereke ko nta kintu namuhaye ariko arahari uvuga ngo utuntu ibintu bya ntabwo mbyemeye uvuga ngo ntabwo mbyemeye cyangwa nabyumva uvuga ngo hano harimo ibibazo bibiri kimwe kuri Bosco ikindi kuri Assumpte Bosco ateretesha amafaranga Assumpte arashaka umutipe ufite amafaranga Bosco ariko ntabwo ateretesha amafaranga ahubwo Bosco ni kwa kundi nyine ufite umukunzi ukaba yatoka umukunzi wanjye se uzi impamvu akoresha amafaranga kubera ko nta kazi afite arimo arashaka gushyiraho abandi bahungu bagaragara ko hari abafite akantu ku ruhande ngo arebe ko hari undi muhungu ushobora kuba yaza agatereta Assumpte akamutwara we agasigara ntawe afite bivuga ngo ntago yiyizeye neza ko ubwe ahagije Assumpte akomeza kumu ni ukuvuga ngo hano habamo ibintu bibiri hari umuhungu utiyizeye hari n'umuhungu wumva ko kuba adafite amafaranga bari bumureke akumva ko afite amafaranga bari bumwemere ibyo bintu ni ibintu bitandukanye kuba ufite amafaranga ntago bivuga yuko umukobwa ushaka wese wamubona ntibinavuze yuko wamukunda kuko amafaranga si yakunda ariyo mpamvu yatestinze uyu mukobwa ariko uyu mukobwa Assumpte nkurikije introduction ashaka umuhungu ufite agafaranga kuko ngo benshi baraza ntibafatika kuko bose baravuga ko agafaranga kabuze ukumva rero aragutera iki umwanya gusa bivuze ngo uyu mukobwa arashaka umuntu ufite agafaranga akamushyira mu mago ariko ntabwo ari ready kujya mu mago n'umuntu udafite amafaranga kuko iyo aza kuba akunda uyu muhungu nta kibazo gihari cy'amafaranga ntabwo kano gafaranga kabuze ari kugashyira muri story ni ukuvuga ngo iyo ushaka kureba the story behind ugenda ureba buri jambo ryose ririmo rigenda rigaruka hano habanza avuga agafaranga bikazamo ku kivu ni amafaranga bikaza i Kigali ni amafaranga bikaza noneho ko umuhungu nta kazi afite yohereje abandi ubwo ngo wa dimanche bari bajyanye nuko bari basohokanye afite agafaranga ariko abakobwa benshi bameze nka Assumpte
bumva ko umuhungu ufite amafaranga ari we ufite gahunda. Mbibutsa ko amafaranga agira gahunda yayo. Ushobora kuba ufite amafaranga ariko amafaranga afite ari ayo gushora muri business atari ayo kuguha ngo uyarye. Igihe kirageze ko abakobwa bashyira hasi ibyifuzo by'inda. Ariko hari n'abasore uretse ndabazaho. Abasore nka bapuri. Ndaza kubazaho. Ni ukuvuga ngo uyu mukobwa kuba bohereza abantu bakagenda bikaza kumurakaza nyuma kubera ko ahuye na Bosco. Iyo ataza kwemerera uyu nguyu kenshi cyangwa se ngo ntagiye n'umwemerera Bosco ari ku giving up akabona ko umukobwa mukunda by'ukuri. Ariko Bosco yarabizi yuko ashobora kuko yasohokanaga n'uriya mukobwa yabonaga ibyishimo birenze. Noneho akamubwira ko akunda ko amusohokana akaba yarashize na nk'igihe kinini atamusohokana kuko mu mwaka n'amezi atatu baragiye ahantu habiri bivuze ngo hamwe ku Kivu yamutwaye mbere Kigali mu bahanzi amuzanye muri kino gihe cyacogamo. Noneho aho hagati akabona umubano wabo n'ukuntu baga ari ukuntu uganira n'umuntu ukumva ko arimo cyangwa atarimo nubwo akubwira ko agukunda ukabona wenda agukunze kuko nta wundi uhari. Ntimubizi se hari igihe umuntu agukunda kuko nta yindi choice afite ariko yaba afite indi shwa akaba yagenda. Noneho umuhungu wa mbere utiyizeye Bosco hano kuko amaze kumenya umukobwa yamwemereje ku Kivu amwemereza i Kigali abitsindagirira i Kigali niko kundi umuntu ashobora uretse pole wasi wambwiye ngo nivugire nakuretse uravuga urambwiye uti kwi ngira icyo uvuga. Yamujyanye ku Kivu umukobwa aranyurwa yabitubwiye wowe unatubwiye ko yicaye ku kibero cye. Arangije kubimubwirira ku Kivu ajya kubitsindagirira i Kigali muri show y'abahanzi burwa pasataririya ya last ya dabe birangije kubitsindagira abona ariko haracyarimo ikibazo. Atangira kuvuga ngo ese ubu uyu mukobwa maze gutwara ahantu habiri hakomeye mu murwa umujyi wa Kigali muri event y'abahanzi ni ikintu kinini ntabwo ari ikintu cyoroshye cyo kuvuga ngo aragusohoka ubu bameze kujyana muri event merci ubwo wowe ntarwo aragutereta niwe ujya kwishyira muri karikire wowe wigeze ujya ujyana umukobwa ku Kivu muri karikire shaje ujya ku Kivu cyangwa ni wandi wagiye ureba ibyapa gusa bihita mu muhanda ariho twajyanye mu modoka. Ariko ntabwo mwagiranye ku Kivu ariko ntabwo ari umujyanye yaragiye bivuze ngo rero ni ikibazo rero umuntu agukubise bwa mbere agushyireze ku mazi sound tike kugenda ibyo tujya bireke kuva mu kintu ujya hariya ntabwo ari kure ariko uwo mwanya no kubitekerezaho niyo moment bagize mwinjire muri izo character none bikaza kuvaho akamenya ko i Kigali ari mu kinigi duvate ko n'umuhungu wenda ari mu kinigi akumva ko i Kigali hahiye wenda n'umwarimu ntabwo mbizi ibyo akora nashaka yaba ari umuhanzi cyangwa se ari ikindi kintu simbizi hahiye hararyoshye afashe umwanya arebye transport arebye ibi event zose z'i Kigali nyinshi z'abahanzi ziba nijoro bazarara i Kigali ntabwo mwiza mu byanariza burya uva Musanze ujya i Rubavu wagenda ukagaruka ariko gukurikira event ya Kigali ni uko nyuma ya mini nta yindi rwose nta modoka imanuka. Ukwizera kutagira ibikorwa kuba kugize gute kuba gupfuye none se kwi nanone ariko umukobwa nta gikorwa yigeze akora uretse gufollowinga nta muntu n'umwe utabwira ngo dusohoke tujye muri visit Rwanda everything is paid yange kugenda nase nimba ari ibyo ngiye kumushaka kugenda nawe umutipe ntabwo yigeze amubwira ngo ndayikukunda nawe ariko oya umuhungu kuvuga ngo ndamukunda cyane nuko umuhungu yabanje kuvuga ko amukunda kuko umuntu atagukunda ntiyagusohokana umukobwa ataza gukunda wa muhungu nako yemeranye yego ariko kuba mubwiye ntago yabakati nuko nta kintu bari bafite reka nkubwire ntagafaraga gari ushaka kudefanda asumta kubera ko buri gihe pole nasho kumva karite z'abahungu nuko ntabyo agira ntuye mu kinigi namaze igihe kinini
narabuze uwankunda byukuri. Eh, kureka tsobanura. Aha bigiye abatipe wa mugani ashobora kuza gukora. Wowe se tetwe n'abakuko n'abahungu. Niba twa wasanga. Reka twe tuvugire abahungu twe tuzi ko batere. Ariko nje ndi gushaka kubereka side ya Sumota. Mushobora kuba mu. Wigeze se uba umukobwa ngo bagutete byivuze umenye uko bakobwa. Oya nabyerageze. Ashatse kwerekana uburyo bajye baterana nabi. We aterita nabi. Oke tubwire aho kurutere tuterete. Nabi. Utere. Nabi. Tubwire uko utereta. Benda kaza gutereta gasira ngo. Ariko nje kumutereta kuri akuna kuri we n'ubwiza bwiwe na kuri we n'ukuntu n'ukumva chaka ari umuntu chaka girlfriend. Ariko nyamara yambaza ngo wenda ejo nejo bundi nihe urukundo rwacu ragana he ugasanga nta kintu mfite. Oke tujyana mu gisimenti dutambika ibirenge nikumva ntago ufite purpose. Icyo ngicyo numva ari cyo asumutangaye yashatse gusobanura. Ubwo ni mbaje akaryo nkaryoherwa kwanjyanye mu gisimenti wanjyanye ku chapati mu gisimenti. Ubwo yarumva nganeze. Nuko twageze ku masaha yo gusoza yacu yarangiye. Ngo namaze igihe kinini narabuze wankunda byukuri narabonye abasore bose. Ari kimwe nta numwe ufite gahunda ifatika kuko bose bahora bavuga ko agafaranga kabuze. Ukumva raho aragutera umwanya gusa eh nose sibyo ndi kuvuga nyine ntago nyine kiba wowe uri kubicurika pegute no kuko utazi gutereta ndenda utereta ute ngo nemere ndenze amasegonda ariko utereta ute nereta mu bikorwa n'amagambo wamujyanye ku gisimenti urashaka kumwe ngo uyu muhungu wamwenyuraga mukora akoraho gahoro yari bubu Ni basa yarasekaga sekaga ubusa se sekaga yombi yega ndi bosco nuko mutabizi ni wowe wagiye kuba none se niba ari wowe bosco asumuta kameze kuriya urashaka kwizere gute nyine nanyizere yumve ko oya ikibazo ni wowe wizera asumuta rega asumuta aja kumenya niba we yakwizera umuhungu Asumta ragwa ntabwo afite ntabwo ari bumwizire kuko nawe ubwe ntabwo ari umwana mwiza nge kuyindi kote asanga asumta nategereze nabe umwana mwiza agenda arebe yirebe ko atigeze abaoneti imbere y'umuhungu ntacyo atakoze kugira ngo arinde amwohereze oya aso igihe kirageze cyuko umuhungu akunda umukobwa mu bikorwa n'umukobwa agakunda umuhungu mu bikorwa urukundo rugaragarira mu bikorwa ntabwo ari amagambo kuko amagambo arahari yo kudownloading ukayoherereza umuntu bye boss kwa asumta nange ndikumva nane namukatira mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro Genesis TV yabateguriye muze kugira weekend nziza ciao ciao hello Genesis TV the center of happiness